Nyuma yo guhatana imyanya 15 y'abazakomeza mu mishanwa rya Nyampinga w'u Rwanda 2016 abakobwa bakomeje umunsi wa gatatu w'umwiherero mu karere ka Bugesera. Muri uyu mwiherero bakaba bahabwamo amasomo atandukanye cyane cyane harimo kumenya indagagaciro za Nyampinga. Mu kiganiro bahawe n'umuvugizi w'ingabo General de Brigade Joseph Nzabamwita yababwiye ko kuba Nyampinga w'igihugu ari inshingano ikomeye. Dore ko atari buri wese ugira amahirwe yo kubigeraho bityo ngo bagakwiye kubiharanira. Ikindi kandi ngo kuba aribo bahataniye imyanya yo gukomeza bagakwiye kumenya neza icyo bashaka, ntibirare ngo bumve ko umwiherero bajemo ari uwo kuruhuka cyangwa se kuryama, ahubwo bagakwiye kwibaza ese niba abanyampinga niki bashaka kugeza ku gihugu cyabo. Ku ruhande rw'abanyampinga nabo bagize umwanya wo kubaza ibibazo bitandukanye mu rwego rwo kurushaho gusobanukirwa neza. Bemeza ko hari ubumenyi bungukira mu biganiro bagenda bahabwa. Tuganirije ku mateka y'u Rwanda, agenda tugaragariza ukuntu u Rwanda rwa kera rwari ruri mu bumwe kugeza ku gihe cya Jenoside n'uko u Rwanda rwaje kubuhurwa. Ariko muri byose icyo twakuyemo ntekereza ko ari ugukunda igihugu, kuba patriotic. Ukunze igihugu uri capable yo kukitangira, uri capable yo kurwanya ukivuga nabi. Amahirwe tubonye yo kuza ngaho muri 15 aratubwira ati ntago wumva ko ari ukwambara ikamba gusa, iryo kamba ubonye gendera ibyaza umusaruro, si utekereza ubu ngubu, utekereze n'ejo hazaza icyo iryo kamba rizakugezaho n'icyozawagesheje ku bandi. Kubaho kuyobora, kugira discipline ndetse no gukurikiza amategeko nibyo bizatuma bagera ku cyo bashaka. Umuvugizi w'ingabo General de Brigade Joseph Nzabamwita yasoje ababwira ko kuba umustar ari ukwihesha ishema ndetse akarihesha n'igihugu cye. Uwase Marie Joyeuse, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Bugesera.